abagaragu bawe bagiye gushyingurwa ahangaha kurukana amahoro baha umugisha we izi mva bagiye kubikamwo umubiri wabo kugeza igihe uzabamurikira mu muri w'iteka wowe uzaduha kubaho iteka ryose twakwinginze ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.
nabyiyemeje kugira ngo ngezeho abaturage ba hano ijambo numva abategetsi bandi nabo bakabagejejeho iyo bashobora kuba hano. Ijambo rya mbere rero ndagira ngo nsabe abaturage ba hano ijambo ryo kwihangana. Ndabibasabye mbikuye ku mutima. Ibi bintu byabaye, ibi bintu by'amahano, ikintu twakora gusa ni ukubyihanganira kugira ngo natwe bitaduhitana. Nk'umuntu ushinzwe imiryango nka minisiteri nyobora, dufite ingorane nyinshi. Dufite ibibazo yuko imiryango myinshi yatsembatsembwe ikaba imwe yaranazimiye. Ibi bikorwa rero dukoze uyu munsi ni ibikorwa biri mu gihugu cyose uyu munsi. Ahantu hose abatarabikora barimo kubitegura kugira ngo dushobore gushyingura abantu bacu, tubahambe mu cyubahiro, nibura batazaribwa n'imbwa nk'uko bamwe bariwe n'imbwa, tubashyingure bamenye nibura ko icyo gikorwa tukibakoreye. Si ibyo gusa rero, nagira ngo nsabe abaturage ba hano usibye kwihangana, tugire n'undi mutima, dukomere, turwanye ibikorwa nk'ibi bishobora kwaduka mu gihugu cyacu. Icyampaye icyizere, nigeze kubwira umugabo umwe wari uhari hano w'umunyamakuru wambajije atari ko aho gukomeza murira, ati ntabwo mwari mukwiye kubivaho mugatangira gutekereza ku buzima bwanyu buri imbere. Ikituzana hano rero ntabwo ari ukurira. Ngewe naje nsaba Imana ntumfashe sindire. Iyo nje hano na bagenzi banjye dukorana n'abanyarwanda twese dukwiye gukora ikintu kimwe, gukora icyo padiri yigeze kutubwira, gukora indagano, kumenya ko turwanya ibi bintu kandi ko dufite ingufu zishobora kurwanya abantu bakora ibi bintu kandi bagatsindwa. Kubona twarashoboye kurwanya system yazanye ibi bintu tukayikuraho tukayinesha ni ikintu kimwe cyizere yuko twese nidufatanya tuzakiza ibi bintu bigahagarara kandi bigahagarara burundu. Ngiye mureba mpagaze aha, nanjye ndi umwana umwe w'ababyeyi bashire muri ibi bintu mu gihe cya mbere, nuko ibihe bidasa. Twe hagiye habaho ibyiciro byinshi, nge ndi icyiciro cya mbere. Abo uyu munsi ni icyiciro cya gatanu ngira ngo nkuko bagiye bivuga muri mu madisikuru. Ni ibintu rero byagiye bigera kuri buri muntu wese, ni ibintu tugomba kurwanya, ni ibintu bishobora kutugeraho twese tudahagurukiye icyarimwe. Nkaba nsaba rero abantu bari hano mu bice byose, hari abategetsi, hari abasirikare, hari abakuru b'amadini, hari abakuru b'imiryango yo hanze, international bodies, hari n'abandi benshi mu bice byose. Ndagira ngo uyu munsi tuje guhamba aba bantu, buri muntu mu rwego rwarimo akora indagano. Sinzi niba muzi iki indagano ari cyo. Indagano ni nk'amasezerano umuntu akora. Kera bajyaga bagira ibyita igihango. Ndasaba ko uyu munsi dukora igihango, tukemerera abanyarwanda ko mu nzego dukoramo izo ari zo zose tutazongera guhemukira abanyarwanda, kandi turabishoboye. Iyo rero urebye mu banyarwanda uyu munsi harimo ibice bitatu. Harimo igice kitazi yuko u Rwanda rufite ibibazo, nicyo kinini, ni nacyo gitera ibibazo. Hakaba hari ikindi gice kizi yuko hari ibibazo ariko cyumva ibyo bibazo bikomeye cyane bidashobora gukemurwa. Hari ikindi gice rero, igice cyo ndimo ni igice gito cyumva ingorane, kizi cyaziteye kandi kiyemeje kuzirwanya. Icyo nicyo gice twifuza ko abanyarwanda bose bajyamo. Igice kirwanya ububi, igice cyubaka, nicyo gice twifuza ko abanyarwanda bose bajyamo. Nta muntu n'umwe wifuza ko duhora turira. Nk'abategarugori nyobora bo abibonye mu misa bose twari twabaye nabi. Sinirwa mbibabwira. Ndasaba ko abategarugori b'u Rwanda tuva mu gice
kitera ibibazo tukajya mu gice cyubaka, igice gikemura ibibazo. Ngira ngo niyo nshingano ya buri munyarwanda wese. Ntabwo twaje hano kurira, twaje hano guhamba abacu, tukabubahiriza kandi tukabakorera amasezerano ari imbere y'Imana, ari imbere y'abategetsi, ari imbere y'abaturage ko ibi bintu bigomba guhagarara. Ndabashimiye kandi ndasaba ko mwihangana tugakomera, tukava mu maganya ahubwo tukajya mu kazi. Ndabashimiye. Murakoze nyakubahwa Minisitiri. Murabona rero amasaha arakuze cyane, ubu tugiye gukora uburyo bose twabashyiraho agataka hose bwaba bigeze mu gicuku. Ubundi twifuje yuko hose twataha hose umuhango turangije, ariko rero tumaze kubona ko ubwo ababiteguye bari hano bashyizeho aya mahema, turatekereza ko uyu munsi bataza kuba hari bunyagirwe. Kure bakaba bashobora kubareka bakagenda. Abaturage bano rero babyemeje kuba bazakomeza kubikora nyuma dutashye n'ejo, kuko murabona ntago byaba kirangiye none. Murakoze rero mu izina ry'abanyambiriri biciwe, ndabashimiye cyane mwese mwadutabaye. Urebye koko ahantu baturutse, bamwe n'abanyambiriri, abandi n'inshuti zabo, abandi n'abayobozi mu nzego zinyuranye, murabona ukuntu badutabaye. Ibi bitugaragarije ko hakiriho abanyarwanda, uko nyakubahwa Minisitiri amaze kubivuga mu kanya, yenda ni bakeya, cya gice avuga kirimo abantu bakeya bagifite ukuri, ariko barahari rwose. Murakoze rero bantu mwese mwaje kudufasha gushyingura mu cyubahiro bene wacu. Nk'uko abayobozi b'ingero nyinshi babivuze, igikorwa gikomeza mu gihugu cyose, natwe abanyambiriri nta kuntu tutazabura kwitabira aho iki gikorwa kigenda gikorwa mu gihugu hose, natwe tugafasha bagenzi bacu, inshuti, guherekeza bene wabo mu yandi maperefegitura mu tundi turere tw'igihugu. None rero mbere y'uko dutaha, mbere y'uko buri wese asubiriwe, hari ahantu hirya y'aho misabire hariya tugira ngo muhagere hanyuma dusezeraneho. Hari amazi yo gukaraba, abantu bakoze igitaka hano n'umuhango bisanzwe, tunyure hariya. Hari abashinzwe kubereka hariya hirya y'aho misabereye. Murakoze.